Bakunzi ba filime nyarwanda, nyuma yo kubategura filime nyinshi nziza, noneho tukuzaniye filime y'akataraboneka yitwa Ingaruka y'Ikibi. Franka ari mu rukundo rukomeye n'umukobwa bita Anita, kandi Franka afite ikibazo gikomeye cyane. Urashaka kumbwira yuko Nani itazapfa? Mama, urashaka kumbwira yuko Nani itazapfa? Ntacyo wambwira, urambwira iki kindi cy'uko ngewe nzavuga abagore bahita bapfa? Okay, reka nkwereke. Umukobwa wese uryamanye na Franka ahita apfa. Ese Anita naryamana na Franka nawe azapfa? Ku rundi ruhande, ababyeyi ba Anita bazi ukuri kose, none ntabwo bashaka gutanga umukobwa wabo Anita. Barashaka gutanga umukobwa batabyaye witwa Benita ngo akundane na Franka, baryamane, ubundi aba ari we upfa. Akaba ari gusheta kuri Frank, ibizaba bikaba, ariko bitabaye ku mukobwa wawe. Ayiwe mwana we, noneho urabihuhuye. Ayiwe, cya Benita kibajo cyanjye hakiri kure, kikagenda kigapfa tugashyingura. Yes, umugendere kure, gukururana nawe ibiki n'ibiki by'urukundo gerageza ubigabanye. Hanyuma rero wowe Benita kibonge, eh? Big big, gerageza wiyegereze Frank, mukundane, hahandi uvuga uti: "Rwose ninjiye mu rukundo neza neza." Ese iki kinyoma kizabahira? Ese Anita namenye ko uyu muhungu yihebeye afite iki kibazo, bizagenda bite? Ese ubundi Frank afite ikihe kibazo? Niba ushaka kumenya ukuri, ntucikwe n'iyi filime iri guca kuri YouTube channel yitwa Yohana. Byazo nyine, hari igihe aba ari ukuri, hari igihe aba ari ukubeshya. Zo zigira byinshi, iyo ari ukuri, ibindi ugasanga nta kuri kurimo nyine. Umuntu akugira gute? Antera icyuma. Mu izina rya Yesu, abazimu bake. Ariko numva kuvuga n'amazina, Wiribagiza waguteraga icyuma se n'uwahiye? Ah, Wiribagiza navugaga ni umukobwa twigeze gukundana, ndimo kumufiyansa, ariko biza kugira ngo birapfa nyine, birapfa kubera imyitwarire nabonaga idasobanutse, reka ndamukatira, ndamwihorera. Iribagiza nyine uvuga wari chéri wawe, ni wowe wabonye ko ngo agutera mu nzozi? Namubonye afata icyuma gifite ikindi gutya, azamuye agiye kukincumita. Mwami Yesu. Ubu uracyasenga? Ubu ugiye kuryama urakiragiza amaraso ya Yesu koko? Oya, Satani iyo uryamye tugabaho ibitero byinshi. Ushobora byose. Atugabaho ibitero mu nzozi. Ubwo ibyo bintu uri kuvuga urabizi wowe? Buriya urose umuntu agutera icyuma, uzi icyo bisobanura? Nyine Urashaka nkubure koko? Si ukukwica se nyine, ariko urumva naramwanze uriya mukobwa. Maze kumwanga kubera iyo myitwarire itari inogeye nyine, ntabwo aba anyifuriza ineza. Sinumva ako gakobwa gashobora kuba kari kugukurikirana, chéri. Ankurikirana Ese so ntiyashatse se? Reka, reka, Ntabwo reka. yari mukuru. Na n'ubu ngubu ntabwo arashaka nabo. Yanyicira umugabo. Ntabwo azanyica, ndamufite ihumura. Iribagiza, hanyuma se Fabiola, wowe numva urimo kubwira ibyo bintu, kumubwira ngo akakubwira ngo wihangane, Fabiola we nuwahe? Bakunzi ba filime za Musayi, kuba Rugema akomeje kuba yabeshya uyu mugore mama Iribagiza, ibyo biraza kuba byaherera he? Rero nimba tubashije kuba twagenda kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba uri kubona ibintu Rugema ari kugenda akora hano muri ino filime, nkandira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe. Nurangiza umanuka hasi muri comment, ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima, kugira ngo turebe ko kuri uyu munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira. Tugiye kuba twarebera hamwe ibigiye kuranga episode iraza kuba yakurikira iyi ngiyi. Se biraza kuba bimeze bite? Ni byinshi cyane byabashije kuba byayiranga, aho twamaze kubona ko mama Cyusa ndetse n'uyu mukobwa Iribagiza, Iribagiza akomeje agahinda kenshi cyane ko kuba yabura umubyeyi we, ko kuba yahiga umubyeyi we, kandi Rugema abifitemo uruhare nk'uko twamaze kuba twabibona. Se biraza kuba byagenda gute? Se Iribagiza azabona mama we? Byose turaza kuba twabirebera hamwe. Se Rugema we, ibyo we biraza kuba byahirira he? Kubera ko twamaze kubona ko atangiye kuba yapanga indi mipango we na Fabiola, we iraza kuba yamuhira. Ese uriya muhungu we, uriya muhungu ukora hano kwa Cyusa Fito we, ibyo biraza kuba byaherera he? Kubera ko twamaze kubona ko yafashwe umugambanyi, nubwo yabashije kuba yabeshya uriya mugore mama Cyusa, ariko ntabwo ibintu byari neza, kubera ko mama Cyusa yabashije kuba yamuvumbura ko ari wari wararoze Rurangirwa. Rero abantu bishimiye ko uriya muhungu Fisto afatwa kubera ibintu yari yarakoze, ibintu yaratangiye kuba yakora kubera. ko yaratangiye kuba yakishinga amafaranga, agatangira kugambana, agashaka no kuba yakura abantu mu buzima atazanye we. Rero nimba wemera ko Imana ikora igaca inzira, jya hasi wandike muri comment, wandikemo amena, kubera ko tubonye ko Fiston Imana ibashije kuba yamugaragaza. Burya icyaha, ingaruka z'icyaha ntago zitinda kugaragara, kandi twamaze kubona ko na Rugema nawe atangiye kuba yagaragaraho ingaruka z'icyaha zo kuba yarishe umubyeyi wa Iribagiza, kubera ko ari kuryama akabona Iribagiza mu nzozi yamuteye. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yagera ahandi hantu, itangiye kuba yagera ku rundi rwego tutari twiteze ko iraza kuba yagaragara. Ni byinshi rero tugiye kuba twarebera hamwe. Nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, kandi wowe nurangiza umanuka aho hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta bitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Ese mama Kanyana ndetse n'umukobwa we Kanyana, twamaze kubona we ko yabashije kuba yagira yafuha cyane, ifu ye ryakomeje kuba ryamwica. Tumaze kubona ko adateze kuba yababarira Sylvie, ko uriya mugabo Sylvie afite musaza wa Iribagiza agomba kuba yaba umugabo wa Kanyana. Ese ibyo we biraza kuba bimeze bite? Se azabona uyu mugabo yifuza ko abashe kuba yamwambura uriya mukobwa Sylvie mushiki wa Cyusa? Byose turaza kuba twabirebera hamwe, bikomeje kuba byaranga iyi filime. Ariko twamaze kubona ko mama Kanyana ari kumugira inama, kandi inama ari kumugira ni inama nziza, kubera ko twamaze kubona ko mama Kanyana we adashyigikiye bino bintu, ko uriya musaza wa Iribagiza yahisemo neza, yahisemo uriya mukobwa Sylvie. Rero agomba kuba uyu nguyu Kanyana agomba kuba yakitonda nawe agacisha make. Rero ni byinshi cyane tugiye kuba twareba bikomeje kuba byashimisha abantu benshi. Se wowe urifuza ko hazamo iki hano muri ino filime episode izakurikira iyi ngiyi? Rero iyi niyo channel yonyine ibasha kuba yabagezaho buri kimwe cyose kibasha kuba cyaza muri filime Inzira y'Umusaraba. Nimba hari igitekerezo ufite ushaka ko kizaza muri filime Inzira y'Umusaraba, jya hasi muri comment witonde ucyandike neza ku buryo gisomeka, kugira ngo tubashe kuba twagisoma, tubashe kuba twakurikiza inama zawe uba watanze ushaka, cyangwa inyunganizi ushaka ko yazaza hano muri filime Inzira y'Umusaraba, yuko kugira ngo tubakorere filime tugendera ku bitekerezo byanyu. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, kandi kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tugiye kuba twareba. Se biraza kuba bigana hehe? Tumaze kuba twareba mu ncamake, twamaze kubona ko Rugema we ibye bitameze neza, kubera ko akomeje kuba yabeshya uriya mugore wo mu cyaro mama Iribagiza. Ingaruka z'icyaha zitangiye kuba zamugeraho, kubera ko yari ari kuvugana n'umuntu kuri telefone, uriya mugore arasohoka aramubaza ati: "Ninde muri kuvugana wabashe kuba wagukorera ibyo bintu?" Rugema ibintu yabashe kuba yamubwira ntabwo ari ibintu byiza cyane, kubera ko yahise amubeshya ko ari umukobwa wigeze kuba bakundana we kera uri kumutera mu nzozi. Icyo uyu mugore atazi, mama Iribagiza, ni uko ari umwana we utangiye kuba watera Rugema mu nzozi. Rugema ari kuryama akarota Iribagiza aje kuba yamwica, kubera ko yaramuhemukiye cyane. Ni nyine ni ingaruka z'icyaha. Rero abantu bishimira ko burya Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, Rugema akaba atangiye kuba yahindura yahura n'ingaruka z'icyaha, jya hasi muri comment uvuga ati: "Rugema ugomba guhanwa ibyo wakoze ukabura amahoro", kubera ko Rugema atangiye kuba yabura amahoro kubera ibyaha yakoze, kubera ko yakica umubyeyi wa Iribagiza, yishe papa we. Kandi twamaze kubona amaze kuba yakica papa we, ntabwo ari ibyo gusa, yahise arenzaho agira mama wa Iribagiza umugore, amushyira ahantu mu cyaro, ntabwo babizi ko ari umugore wa Rugema. Se uri kumva Iribagiza ndetse na musaza we nibaramuka bamenye ko bafite mama wabo, bakamenya ko ari umugore wa Rugema, uri kumva ibintu bizagenda bite? Kandi twamaze kubona ko Rugema afite imigambi itari myiza cyane, kubera ko ashaka kuba yakica Iribagiza na musaza we. Rero abantu bishimiye ko burya Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, kubera ko Rugema yashatse kuba yakica musaza wa Iribagiza ndetse na Iribagiza, musaza wa Iribagiza mu burozi, ariko abasha kuba yabutoroka. Rero jya hasi muri comment wandikemo amena, kuko n'Imana yabashije kuba yakiza musaza wa Iribagiza kugira ngo abashe kuba yakira. Rero imigambi ye iri kugenda ipfuba, ntabwo ibyo bintu ari gushaka ntabwo ari kubasha kuba yabigeraho, kubera ko uyu mugore yaramubajije neza mu mahoro atuje, kubera ntabwo aramenya ko abo bantu ari kuvuga, ari kwita amashitani, abo bantu ari kuvuga ati bashaka kuba bamutwarira umugabo, twamaze kubona ko ari umwana we Rugema, nuko amubeshye ngo ni umukobwa bakundanaga kera. Uri kumva ko rero filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Rero nimba tubashije kuba twagenda kuri uyu munota, mwandira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Ni byinshi cyane dukomeje kuba twarebera hamwe bikomeje kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba. Se wowe urabona biraza kuba byagana hehe? Tugiye gukomeza tureba se ni ibiki birabasha kuba byaza muri ino episode iraza kuba yakurikira iyi ngiyi. Kandi twamaze. Twamaze kubona ko Isimbi na Fabiola barimo barashondana, batarimo baravuga rumwe, kubera ko twamaze kubona byinshi cyane bikomeje kuba byaranga filimi yacu, bikomeje kuba byashimisha abantu benshi. Rero nawe nimba ino filimi iri kugenda igutera amatsiko y'ibintu byinshi uri kugenda ubonamo bikomeje kuba byagutungura, yuko nibyo turi kugenda tureba se biraza kuba byagana ye. Rero Fabiola na Isimbi ibyabo ntabwo bimeze neza, kubera ko batangiye kuba bacyurirana, kubera ko Fabiola atangiye kuba yacyurira Isimbi ko atwite kandi Fabiola iye yaravuyemo. Uri kumva rero ko Fabiola afite ishyari kuba Isimbi atwite, rero atagomba kuba yamuzanaho imiteto n'imwe, yuko twamaze kubona ibyo uko bitameze neza, ko Fabiola atangiye kuba yakubahuka uyu mukobwa Isimbi, agashaka kuba yamuyobora mu nzira ze, kandi uyu mukobwa nta kindi ari kuzira ni uko ashyigikiye Iribagiza. Rero Fabiola niyo mpamvu ari kurwanya uyu mukobwa, avuga ati: "Wowe uri ikigoryi, ugomba kuba washyigikira umuryango wacu kugira ngo Iribagiza atazabasha kuba yadushyira hasi." Rero ni byinshi cyane Fabiola yabashije kuba yabwira uyu mukobwa Isimbi, amubwira ko we atwite. Kuba Isimbi atwite bidashimishije Fabiola na gato, kubera ko Fabiola we ngo atwita inda ye yavuyemo. Rero ngo niyo mpamvu atabyara, ngo niyo mpamvu Isimbi atagomba kuba yamuzanaho rengerenge zindi. Ese uri kumva ibintu biraza kuba byagenda gute? Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu, kuba Fabiola atangiye kuba yatoteza uyu mwana w'umukobwa Isimbi, yuko ibintu atangiye kuba yamubwira ntabwo ari ibintu byiza yakabwiye umubyeyi utwite. Rero Fabiola uri kumva ko yababajwe cyane nuko Isimbi atari ku ruhande rwabo. Ese wowe uri Isimbi wakora iki? Jya hasi muri comment rero ubashe kuba watubwira igitekerezo cyawe cy'uyu mwana w'umukobwa wabashije kuba yahinduka, none umuryango we ukaba ushaka kuba wamwanga, Rugema ndetse n'uyu mukobwa Fabiola. Uri kumva ko rero filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu, kubera ko Fabiola ibyo bitari byiza cyane, yakabaye aganiriza uyu mukobwa Isimbi bakavugana mu neza, ariko kubera ko uyu mukobwa ari ku ruhande rwa Iribagiza, nta kintu Fabiola yavugana na Isimbi. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yagana ahantu haryoshye cyane, itangiye kuba yagera ku rundi rwego, itangiye kuba yashimisha abantu benshi. Se biraza kuba byagana aho twamaze kubona noneho uriya mwana wakoraga hano kwa Cyusa, uriya mwana Fiston hano kwa Cyusa bamufataga nk'umwana mu rugo, ariko ibintu yabashije kuba yakora, ibintu yatangiye kuba yabwira Rugema ndetse na Fabiola, kubera ko bamuhaye amafaranga ngo azabanekere hariya kwa Fiston, hariya kuri uriya muryango wo kwa Cyusa, ariko ibintu yabakoreye ntabwo ari byiza cyane. Ariko iminsi y'igisambo ni 40 nk'uko mpora mbivuga, yabashije kuba yafatwa. Uyu mwana Fiston atangiye kuba yaryozwa, atangiye kuba yakicuza, kubera ko twamaze kubona ko mama Cyusa yamufashe ari kuvugira kuri telefone, ari guhamagara Fabiola. Ese biriya bintu yavuganaga na Fabiola yabyumvishe? Byose nibyo turi kurebera hamwe. Rero niba tubashije kuba twagirana kuri uyu munota, uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane dukomeje kuba twarebera hamwe, yuko uyu mwana afite ibintu yari akoreye uyu muryango ntabwo ari ibintu byiza cyane, nubwo mama Cyusa yabashije kuba yabeshwa n'uyu mwana Fiston, ati bavuganaga iby'imiryango, kandi twebwe twamaze kubibona ko ari we mugambanyi urimo, yabashije kuba yavumburwa. Rero uri kumva ko burya Imana ikora ibitangaza. Imana mama Cyusa asenga ni Imana burya ikomeye. Nimba nawe wemera ko Imana ikora ibitangaza, kuba uyu mwana Fiston yari azi ko ari mu rugo wenyine, yari azi ko agiye kuba yagambanira uyu muryango, ariko Imana yabashije kuba yakora ibitangaza byayo, ibasha kuba yamugaragaza. Rero nimba nawe wemera ko Imana ikora byose, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko tumaze kuba twakibonera ibitangaza by'Imana kandi bikomeje kuba byashimisha abantu benshi bakunda filime Inzira y'Umusaraba. Ese uyu mwana Fiston ibyo biraza kuba byaherera hehe? Ese araza kuba yafatanya na Fabiola, araza kuba yakomeza kuba yafatanya na Fabiola na Rugema? Byose rero turagenda tubirebera hamwe kamwe kamwe ku kandi. Rero nimba tubashije kuba twagirana kuri uyu munota, ukaba ufite igitekerezo ushaka kuba waduha, manuka aho hasi muri comment ubashe kuba washyiramo igitekerezo cyawe, kandi nimba nta n'igitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko tumaze kubonamo ibintu byinshi bikomeje kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi za Musaba. Ese biraza kuba byagana hehe kuba uriya mwana w'umukobwa? Uriya mwana w'umukobwa Isimbi we yari atangiye kuba yahinduka, ariko ntago umuryango we uri kubimwemerera. Ntago Fabiola ndetse na Rugema bari gushaka ko yahinduka undi muntu, bari gushaka kuba bagumya kumukoresha ikibi. Kandi twebwe twamaze kubona ko Isimbi yahindutse undi muntu mwiza, ntago agishaka kuba yakorana n'uriya muryango w'iwabo, kubera ko umuryango w'iwabo yamaze kuba yawuvumbura ko nta kintu kizima kiwuvaho. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yaryo, itangiye kuba yagera ku rundi rwego, kandi ni ibintu byinshi dukomeje kuba twabonamo, kubera ko Iribagiza noneho ibyo bitagiye kuba byagenda neza, kubera ko afite agahinda kenshi. Kandi twamaze kuba twabona ko mama Cyusa ndetse n'uriya musaza papa wa Cyusa bakomeje kuba bahumuriza uyu mukobwa. Ari kwibaza koko nimba mama we akiriho cyangwa yarapfuye, yibaza uburyo azamubona. Se wowe wagira iyihe nama Iribagiza? Rero uri kumva ko ibintu bigiye kuba byagana ahandi hantu haryoshye cyane. Tugiye kuba twabonamo ibindi bintu bigiye kuba byadutungura, kubera ko Iribagiza agiye kuba yashaka umwanya, agashaka ibimenyetso byose, akajya kuba yashyira Rugema hasi, akihorera ibintu bimeze neza. Ese mwifuza ko Rugema bamukorera iki? Ese mwifuza ko Rugema bamujyana muri gereza cyangwa Iribagiza akihorera nawe akamwica? Rero tanga igitekerezo cyawe aho hasi muri comment, uko wumva Rugema wowe ukurikije ubugome bwe wifuza ko bamukorera iki? Rero ni byinshi cyane Rugema akwiye kuba yakorerwa, afite ibihano byinshi cyane. Kuba Iribagiza atakica Rugema nk'uko yari yabivuze ati nindamuka amenye umuntu wanyiciye ababyeyi, ninkanguka nibutse buri kimwe cyose, nkaba nibutse, nzahita mwica. Ariko kuri ino nshuro Iribagiza byarahindutse, ntabwo ariko yakangutse atekereza, ahubwo yakangutse noneho yarasize ubwenge kujya afite buri kimwe, ashaka gukora buri kimwe cyose mu mucyo. Ariko ibintu arimo arapanga noneho ni ibintu byiza cyane, kubera ko ashaka kuba yafata Rugema akamushyira mu butabera, akabasha kuba yabyozwa ibyo yakoze bitari byiza cyane, kubera ko ashaka kuba yafungisha Rugema, atagishaka kuba yamwica. Rero uri kumva ko Iribagiza we ibyo atangiye kuba yakora ari ibintu byiza cyane. Ariko twamaze kumva ko Iribagiza aramutse amenya umuntu wamutwariye umuryango, akamuhisha mama we, akabasha kuba yajijisha mama we kugira ngo abashe kuba yamumenya, uri kumva ko Rugema ibyo bigiye kuba byajya ahagaragara, kubera ko Iribagiza niyo mpamvu atagishaka kuba yakica Rugema, ahubwo ashaka kuba yamufasha kuba yabona mama we, kubera ko twamaze kumenya ko Rugema ari ufite amakuru y'aho mama we, mama wa Iribagiza ari, ariko ntabwo yabashe kuba yabibwira uyu mukobwa. Rero nicyo uyu mukobwa cyatumye atica Rugema, nicyo cyatumye atihora, niyo mpamvu ashaka kuba yagana amategeko kugira ngo Rugema babashe kuba bamuhata ibibazo, narangiza avuge aho mama Iribagiza ari. Kandi twebwe twamaze kubibona ko Rugema nawe afite uyu mugore mama Iribagiza, amufite mu cyaro, ahubwo ntashaka kuba yavuga aho ari. Kandi twamaze kubona ko ari hari yuko yari ari kuvugana na Fabiola, amubwira ati Iribagiza ari kumutera mu ntozi, ari kumutera mu nzozi, ngo ari kuza kuba yamwica mu nzozi. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yagana ahantu haryoshye. Rero niba tubashije kuba twajyana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, kandi we nurangiza ujye muri comment utangemo ibitekerezo byawe. Nimba nta ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uyu munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira, yuko tumaze kubonamo ibintu byiza cyane. Kuba Iribagiza ashaka kuba yagana amategeko, atagishaka kuba yakihorera, adashaka kuba yakomeretsa Rugema nk'uko yari afite imipango yo kuba yakica Rugema. Uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yaba nziza, kandi ni byinshi cyane dukomeje kuba twarebera hamwe bikomeje kuba byashimisha abantu benshi, kandi ni byinshi cyane twamaze kuba twabonamo, kubera ko uyu mukobwa Kanyana ibyo bitagomba kuba bitameze neza, kubera ko adateze kuba yarekura uriya musaza wa Iribagiza, adateze kuba yamureka. Kandi twebwe twamaze kubona ko umusaza wa Iribagiza yahisemo umukobwa mu bakobwa babiri, yahisemo umwe ahitamo Sylvie. Rero ngo uyu mukobwa Kanyana ntabwo ateze kubabarira uriya mukobwa Sylvie. Ese kubera icyo adateze kuba yamubabarira Sylvie, kandi ntabwo ari we wagizemo uruhare kuba Kanyana yarabuze umukunzi? Kandi twebwe twamaze kubona ko bakunze bombi. Uri kumva ko rero filimi yacu itangiye kuba yagana ahantu haryoshye. Se wabashije kuba wakuramo irihe somo? Kandi iyi filimi ko tuyireba dukuramo amasomo agiye atandukanye ku bintu wagiye ubona byagiye bitambukamo byinshi cyane byakomeje kuba byashimisha abantu bamwe na bamwe, bimwe bikabasha kuba byababaza abandi. Ni irihe somo wabashije kuba wakuramo? Kandi ko iyi filime itambuka kugira ngo mubashe kuba mwakuramo amasomo yo mu buzima busanzwe, cyangwa Rugema we umwigiraho iki hano muri ino filime Inzira y'Umusaraba? Rero jya aho hasi utubwire muri comment, utubwire ati: "Nabashije kuba nabonamo iki ngiki, nabashije kuba nakumvamo iki ngiki kibasha kunyigisha rino somo", yuko ni ibintu byiza cyane kubana n'abantu ukaba ukurikirana filime Inzira y'Umusaraba. Burya hari ikintu ubasha kuba wakuramo, yuko ni byinshi cyane biba byabashije kuba byatambuka. Ukajya nk'aho hasi muri comment ukatubwira ati: "Rugema ibye bizagenda gutya na gutya", kubera ko Rugema ibye nyine bitari ibintu byiza cyane. Murabizi mwese ko ibya Rugema we bikomeje kuba byacanga abantu benshi, bikomeje kuba byatungura benshi, yuko ubugome asigaye afite ni ubugome budasanzwe, kubera ko adashaka kuba yavuga ukuri, nubwo yari ashaka kuba yatoroka ngo agende kuri finale, ariko Fabiola mwabonye ko yamuhakaniye. Utubwire ati: "Isimbi we urabona bimeze bite?" Ndetse na Fabiola bakomeje kuba bashondana, Fabiola acyurira Isimbi amubwira ati: "Wowe ufite umwana, uratwite, ugomba kuba waduharira akazi kose tukabasha kuba twakora ibintu byacu", kubera ko Isimbi ashaka kuba yazana impuhwe mu kazi, ashaka kuba yababarira uriya mwana Iribagiza, kubera ko Isimbi yacokoje Iribagiza kenshi, yamubabaje kenshi. Nicyo gihe ngo rero amwishyure ibye. Rero uri kumva ko Fabiola we yamucyuriye cyane, avuga ati: "Wowe ntago, we njye ntago nyibyara, reka nkore ibyanjye, yuko ni mwebwe mba ndi guhigira iterambere, njye nta nyungu mba mbifitemo." Ese Fabiola ni izihe nyungu koko abifitemo mu kuba yahemukira uriya muryango wo kwa Iribagiza, akabasha kuba yafatanya na Rugema, kandi ari umuntu wakabaye avugisha ukuri, kubera ko nyine nta nyungu abifitemo? Rero uri kumva ko filimi yacu ikomeje kuba yagana ahantu heza cyane, kandi hari n'amasomo menshi aba ari kugenda yitambukamo. Rero nimba tubashije kuba twagenda kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, kubera ko ni byinshi cyane tumaze kuba twarebera hamwe bikomeje kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi za y'umusaraba, aho twamaze kubona ko mama Cyusa none wowe yabashije kuba yatanga imbabazi, yabashije kuba yakizera uyu mwana Fito kubera ibintu arimo arakora, kubera ko yari afashwe agambanira uyu muryango. Kandi twamaze kubona ko ibyo bitagiye kuba byagenda neza, amaherezo y'umugambanyi n'ubundi birangira afashwe. Rero uri kumva ko filimi yacu ikomeje kuba yagana ahandi hantu heza. Se wowe ni irihe somo uyu mwana Fito yaba agusigiye hano muri ino filimi? Kubera ko twamaze kubona ibintu byinshi byabashije kuba byayiranga, byashimishije abantu, kandi bakuyemo amasomo menshi abasha kuba yafasha mu buzima busanzwe. Se wowe ni irihe somo wakuyemo? Jya hasi muri comment ubashe kuba watubwira ati: "Fiston yansigiye irihe somo?" Uvuga ati nimba utazongera kuba wagambana, nimba wajyaga ubikora, yuko nta masomo menshi nyine aba ari kugenda atambuka hano muri filimi Nzira y'Umusaraba, kandi akomeje kuba yahindura ubuzima bw'abantu benshi cyane. Iyi filimi nibyo ishingiyeho. Ese Cyusa ndetse n'uriya mukobwa Iribagiza we bizagenda bite? Uri kumva ko rero filimi yacu ikomeje kuba yagana ahantu haryoshye. Nta n'umuntu wifuza ko Iribagiza ndetse na Cyusa bakora ubukwe ngo ajye aho hasi muri comment babitubwire biraza kuba bimeze bite. Kandi twamaze kubona noneho ko Iribagiza ibye we bigiye kuba byajya ku murongo, kubera ko yamaze kuba yavumbura ko iyi mitungo yose yose iri hano mwa runo rugo ari iriya Rugema atuyemo, ndetse n'iyi ngiyi bacumbikiyemo kwa Cyusa, yamaze kuba yavumbura ko ari ababyeyi be. Rero niko gahinda afite, akaba afite agahinda yuko Rugema yamwirukanye iwabo hariya n'ubundi Rugema ari yasanze ari iwabo. Nicyo kintu cyose ari kwibuka. Rero abantu bishimiye ko Imana ikora ibitangaza, Iribagiza akaba atangiye kuba yakibuka buri kimwe cyose, akaba atangiye kuba yakibuka imitungo y'ababyeyi be yose, akagenda ari kuyimenya. Najya aho hasi muri comment yandikemo amena, kubera ko ni byiza cyane kuba Iribagiza atangiye kuba yakibuka buri kimwe cyose, agatangira kuba yamenya iyi mitungo y'iwabo Rugema yashimuse. Ese azabona mama we? Byose rero tugenda tubiri.